Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe abakurikiye Kwizera Yesu TV mwese turabasuhuje mu izina rya Yesu Imana ibahe imigisha tugiye kuvuga ku ijambo rikomeye cyane tugiye kuvuga ku bintu abantu yenda batitaho cyane kandi bikomeye cyane ahubwo abasenga mube hafi abakozi b'Imana mube hafi kandi n'abatarashyizwe mube hafi mumenye ukuntu bigenda muri ubu bwami bwa Kristo kasabe mukozi w'Imana wazasengera ijambo Mama Imana turagushimye kuko umwanya mwiza uduhaye wo kuvuga ijambo ryawe iri jambo rirakomeye Imana ariyo mpamvu natwe duciye bugufi kugira ngo tumaze tubabarirwa ibyaha Mwami Yesu amaraso amenye kumusaba ibigurigota natweza dutunganye kugira ngo tubashe kuvuga ijambo ryawe Mwami utwishimire utatubara urubanza ahubwo kugira ngo imigisha yawe itwurukire ngwino ubane natwe rero bari wosobanura ijambo ryawe twebwe tukubere ibikoresho kandi ubwami bwawe bukomeze buganze byose tubisajye mu izina rya Yesu Amen Imana ubwiye imigisha abakoze cyane gusenga Amina tugiye kuvuga rero ku magambo hano turabonamo mu ijambo tugiye kuvuga tugiye kubonamo witwa Dawidi tubonamo witwa Sauli bombi babaye abami hama tubonemo n'uwitwa Yonatani hama tubaza kubonamo n'undi musore umwe tuza kubabwira mu kanya turasoma Samweli wa kabiri igice ni icya mbere turahera ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 16 reka tuhasome mu izina rya Yesu Mutwe amagambo haranditse ngo Dawidi abikirwa ko Sauli na Yonatani bapfuye. Nuko Sauli aratanga kandi Dawidi atabarutse avuye kwica abamareki ageze isukurayi ahasibira kabiri. Ku munsi wa gatatu haza umugabo uvuye mu rugerero rwa Sauli ashishimura imyenda ye yisize umukungugu mu mutwe ageze kuri Dawidi yikubita hasi aramuramya. Dawidi aramubaza ati uraturuka he? Aramusubiza ati ncitse ku icumu mu rugerero rw'Abameriki Dawidi aramubaza ati byagenze bite ndakwinginze mbwira aramusubiza ati abantu bahunze kugamba kandi benshi muri bo baguye mu ntambara barapfa Sauli na Yonatani umuhungu we nabo barapfuye Dawidi abaza uwo muhungu wamubike ati ariko wabibwiwe n'iki ko Sauli na Yonatani umuhungu we bapfuye uwo muhungu wamubikiraga aravuga ati narigenderaga ngeze ku musozi w'Igiruboa mbona Sauli yishita ku icumu kandi mbona amagare n'abahetswe n'amafarashi bamusatiriye maze Sauli akebutse inyuma arambona arampamagara ndamwitaba nti karame arambaza ati urinde ndamusubiza nti ndi umwamareki arambwira ati nyamuna igira hano unsonge dore ndembejwe n'umubabaro kuko nkiri muzima nuko ndamwegera ndamusonga kuko narimenye neza ko atakiri uwo gukira namara kugwa mpera ko mucuza ikamba ryari ku mutwe n'umuringa wari ku kuboko none mbizaniye databuja Dawidi afata imyenda ye arayishishimura n'abari kumwe nawe bose babigenza batyo bacura umuborogo bararira biyiriza ubusa bageza nimugoroba bababajwe na Sauli n'umuhungu we Yonatani kandi n'abantu b'Uwiteka n'inzu ya Isiraheli kuko bicishijwe inkota Dawidi abaza uwo muhungu wamubikiye ati uwahe ati ndi umwana w'umwamareki w'umunyamahanga Dawidi aramubaza ati niki cyatumye udatinya ugahangara uramburira ukuboko kwica umuntu w'Iteka yimikishije amavuta Dawidi ahamagara umwe wo mu basore ati mwegere umusumire aramusogota arapfa Dawidi
aramubwira ati amaraso yawe abe ari wowe aba ku mutwe kuko akanwa kawe ariko muhamya nkuko uvuze ngo nishe uwiteka yimikishije amavuta amena urakoze cyane iri jambo niryo tugiye kuvugaho muri aka kanya tubonyemo Sawuli wapfuye ndetse n'umuhungu we Yonatani bombi baguye ku rugamba hanyuma Dawidi nawe ari mu kuza muri iyi nkuru nyine nk'ubwiwe inkuru y'urupfu rwa Sawuli kandi akabibwiwe n'umumareki wari umaze gusogota Sawuli kandi umumareki akaba yemerera neza ko rwose yamusogose ndetse kandi bikaba biboneka yuko yabibwiraga Dawidi asa nkaho yishimiye kuvuga iyo nkuru avuga ati nibwira Dawidi ko Sawuli yapfuye kandi ko agiye wamusogose ni proof yuko rwose Sawuli yapfuye namurangije namurangije rwose nijye ubwanjye wabyikoreye n'ushidikanye ku rupfu rwe rwa Sawuli ubwo nijye wamuhorahuje nuvuga ngo aya ni amagambo umuhungu yivugiye ubwe ku giti cye Dawidi yateze amatwi cyane uyu muhungu amubaza ibibazo birimo ubwenge nubwo Dawidi yaragize agahinda ku rupfu rwa Sawuli nawe Yonatani inshuti ye ariko Dawidi yakoresheje ubwenge ahangaha bwo kubanza kumenya amakuru kumenya kubanza kumva mujye mutega amatwi abantu mbere yo kurakara no kubabara yenda birumvikana benda ni kabi nyine ariko Dawidi yafashe umwanya wo kubanza kumva neza uko ibintu byagenze kandi koko yarabyumvise kuko ni ikintu yakoze ahangaha cyo kuvuga ngo basogote umuhungu Dawidi aranyuze avuga ko ashingiye ku magambo uyu muhungu ubwe yivugiye ko amaraso ye ari we abarwaho nyine uwo muhungu kuko ari we wishe Sawuli akaba yabyemereye Sawuli rero ni muntu ki Sawuli yari umwami wa Isirayeli yari umwami yimikishije amavuta n'Uwiteka kandi yagiyeho mu by'ukuri ari umusore uzwiho kurwana yari umurwanyi uteye ubwoba nawe Sawuli buriya hari ibyo yari ashoboye hari impano yari afite zo gukoresha kuri uyu mwanya w'ubwami harimo no kurwana yari azi kurwana Sawuli nawe ariko bigeze aho yagiye akora amakosa ku Uwiteka muzi ko aho igihe kimwe Uwiteka yamutumye kujya kwica abamareki kandi Uwiteka asaba Sawuli ko yica abamareki bose adasize n'umwe abamareki mirongo ko ari ba bandi bagiye b'Isirayeli gutambuka bajya i Kanani abamareki barabangiye rwose babima inzira babuza rwose Uwiteka ntabwo Uwiteka abika inzika ariko yari akibuka neza icyo abamareki bakoze mu rugendo rw'Abisirayeli bajya i Kanani ko bahemukiye Abisirayeli bagatuma bazenguruka iki gihugu banze kubaha inzira ngo batambuke kandi ahandi byagendaga bikunda hamwe na hamwe abamareki rero ubwo nibo bantu nyine babangamiye Abisirayeli bari mu bantu babangamiye Abisirayeli cyane mu rugendo ku buryo Uwiteka byamubabaje noneho Sawuli rero atumwe kujya kubica ngo bashireho Sawuli ahubwo agezayo n'umwami wabo ubwawe Sawuli yavuze ngo umwami ntumukoreho abantu beza ntimumwice amatungo meza amatungo meza muherekeye ntimuyice Uwiteka biramubabaza cyane ati nagutumye kwica buriya bwoko bw'abamareki bugashiraho none ntabwo wabikoze muzi ko Samweli yagiye nyine kuvugana na Sawuli Sawuli atangira kwisobanura no kubeshya ibintu bimwe na bimwe noneho Samweli atari ko bati aya majwi ndimo kumva atanga amajwi n'urusaku rw'amatungo ndimo kumva mu matwi ni biri kuva he aho rero berekana nyine ko Sawuli atari yishe nk'uko Uwiteka yamutumye aho ni hamwe ahandi Sawuli yagiye agira amakosa menshi muzi ko naho yagiye gushikisha Sawuli mu gushikisha murabyumva guhamagaza nyine abapfuye ngo bamubwire uko ibintu bimeze Sawuli muramuzi ukuntu yigeze yakoze umurimo w'ubutambyi atabyemerewe icyo gihe hari intambara ikomeye cyane igiye kuba Sawuli abona abanzi baje benshi agira ubwoba arebye umuhanuzi amushatse ntiyabona umuhanuzi aravuga ati ntabonye umuhanuzi Samweli reka noneho nanjye nkora ubutambyi nkora umurimo w'ubutambyi mbaze Uwiteka agitangira gushaka gutamba Samweli arabaranga ati ibyo urimo ni ibiki uri umwami ntabwo uri umutambyi Sawuli yagize amakosa menshi yari akaje Uwiteka
uwiteka mbisanga ha muri ntambara nyine Sauli yaguyemo Ariyo tavuze yakoze kandi cyo ndacyo bakivuga guhiga Dawidi guhiga Dawidi akamutesha umutwe amanywa nijoro amanywa nijoro kugeza aho Dawidi amukunze yabuze ubuhungiro mu gihugu cya Sauli n'icyo gihugu kandi cya Dawidi nyine ubwo nanone biba ngombwa ko Dawidi ahungira mu gihugu cy'abanzi yes Bayisirayeli kugira ngo arebe kwegera agahenge kuko yavuga ati nimugira mu gihugu cy'abanzi ba Isirayeli ntabwo Sauli ari bu ari munsi azasangayo ugoro ibingi byabaye muri ibyo bihe Dawidi yari yatorongeye nyina ari mu bibazo yarabuze ubu n'ubuhungiro mu byukuri mu gihugu cye n'ubwo uyu musore yaje kumubwira ati ndabirangije nigiye umuhorahoje ndamusogose rwose nigiye ubyikoreye ntubaze ntushaka ndi makuru yandi ku mpande nigiye ubwangije ari gihe umurangije amakuru mbese ya nyuma ya Sauli nigiye uyafite atahubwo ni ikamba nari mwatse nabibanye mu mutwe ndetse ni no kuko nabanye mu muringa byose na ndabizanye ngo rera nafuka myose afuka me Dawidi ngo muramya Dawidi atega amatwi uwo musore byose yuko aramubwira byose twamwisha ati ndamwisha ati ndamwisha rwose ndamuhoraguje ati rwose databuja ati ndamwisha rwose mbese yibwira ko ari kuvuga inkuru nziza iri bunezeze Dawidi mbese uwo musore yavuga ati ukuntu Sauli yanga Dawidi iyi nkuru irabi imwe mu nkuru nziza Dawidi yarabashije kumva n'amatwi ye kumubwira ko Sauli yapfuye kandi ko ari umwiciye nkamuhorahuza bikarangira nkaba mfite n'ibimenyetso by'uko yapfuye ikamba byose nabifashe nuko uyu munsi rero icyo dushaka kubabwira rero bavuga ute si ibintu byose bari kutubwira bigamije iki mu ncamake Sauli yimikijwe amavuta n'Uwiteka kwa mugira umwami Sauli umwami wa Isirayeli hanyuma Dawidi nabaza kwimikwa n'Uwiteka kuko Uwiteka yashaka gutegura Dawidi ngo azabe umwami Dawidi yimikwa mbere y'uko Sauli apfa bombi urumva bari barimitswe n'Uwiteka mu yandi magambo ari Sauli yariho n'amavuta y'Uwiteka ari Dawidi nawe yariho amavuta y'Uwiteka ariko Sauli kuri Dawidi Sauli ntabwo yigize agaciro amavuta ari kuri Dawidi kandi amavuta ari kuri Dawidi ari ay'Uwiteka urumva ko yari mu mwanya utari mwiza mu maso y'Uwiteka ariko Dawidi we nubwo yahigwaga na Sauli Dawidi yari azi neza ko amavuta ari kuri Sauli ari amavuta yavuye k'Uwiteka kandi Dawidi nk'umuntu uzi Imana ukunda Imana uhana agaciro iby'Imana yakoze uha agaciro amavuta y'Uwiteka buri gihe cyose ibyo amukorwagaho byose yaravugaga ati uko byamera kose Sauli n'Uwiteka wamwimitse bityo kandi kuva yarimitswe n'Uwiteka Uwiteka inshuti yanjye buri Dawidi ndimo kuvuga Uwiteka inshuti yanjye Uwiteka igihome cyanjye Uwiteka umurinzi wanjye Uwiteka Imana ya Isirayeli Uwiteka Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo ntabwo nabura guha agaciro amavuta ari kuri Sauli yego nubwo Sauli anyanga akaba ashaka kunyica ariko amavuta muriho yahawe n'Uwiteka kandi Uwiteka wayamuhaye ndamuzi ubwo Dawidi agakurura byose ukuntu yabaga mu ntama muri ayo mashyamba n'ukuntu Uwiteka yabanaga nawe akamufasha kwica intare n'inzoka z'inkazi n'ibiki byose Dawidi akavuga ukuntu Imana yamufashije kwica Goliyati ibyo byose Dawidi akabikurura akabibona akibuka ko amavuta Sauli afite ari amavuta akomoka kuri iyo mana imukoresha ibyo ngibyo bikomeye kandi Dawidi yakundaga Imana cyane Dawidi yari inshuti y'Imana cyane noneho uyu munsi rero ibintu dusome bahangaha umusore agira gutya arakonkobotsaraje aje kubwira Dawidi ko Sauli rwose amaze gupfa ndetse n'umuhungu we Yonatani muri bwa ko inshuti ya Dawidi inshuti magara rwose ariko reka ndavugire kuri Sauli cyane cyane Dawidi abanza kumva byose ko abibwirwa n'uwo musore arangije ngo bafashe umunsi wose birije ubusa ariko nabo mbese bamaze umunsi wose bari mu gahinda kandi nakomeje burya byanze bikunze
bagize agahinda k'urupfu rwa Sawuli ko Dawidi yavugaga ati igihugu cyacu kigushishano igihugu cy'ubwoko bw'Imana kibuza umwami gipfushije umwami gipfushije umuyobozi wacu washyizweho n'Uwiteka tubaye imfubyi mu yandi magambo Dawidi yavuga ati igihugu cyacu gicitse umutwe tubaye imfubyi ubwoko bwose bwa Isirayeli tubuze umuyobozi wacu tubuze umwami wacu tubuze Sawuli Dawidi yari afite meaning y'agaciro ka Sawuli Dawidi yari afite ubusobanuro bw'icyo Sawuli ari cyo mu maso y'Imana nubwo Dawidi yari azi Sawuli wari we mu maso y'Imana ugoro no kuvuga ngo mu ncamake kandi ikindi cyababaje Sawuli cyane ikindi cyababaje Dawidi cyane ni urupfu Sawuli yapfuye kuriya nyine yaguye mu maboko y'abanzi ba Isiraheli nabyo byaramubabazaga cyane kumbi Sawuli wimikishijwe amavuta aguye mu maboko y'abanzi b'Imana noneho bikamubabaza kubera ko Dawidi yangaga banga Imana yo cyane noneho rero bikamubabaza cyane ko kwaguye yapfuye nabi urumva aguye mu rugamba n'abanzi b'Imana anisogose ntiyapfa ngo birangire kubyavuze ati mwana wite nsogota ati kuko bamusogoza icumu ntiryama ndikubabara kandi ndikubabara cyane ndacyari muzima ati ngwe n'umparahoze ndacyari muzima ngwe n'umparahoze nanone ahora n'umwamariki ngwe n'umwamariki urumva Sawuli yapfuye mu buryo bw'igisuzuguriro kandi ari umwami yego nta rupfu rwiza yapfuye urupfu rw'umuntu uwo ari we wese ndetse urupfu rugayitse ibyo rero byose byababaje Dawidi kuko Dawidi we nta n'ubwo yabaga yenda Sawuli cyane byaza bikunze abaye ati umuntu wibukije amavuta n'Uwiteka apfuye kuriyaho byamubabaje cyane kuki apfuye kuriyaho urwo rupfu rwababaje Dawidi cyane nuko nenda nabi abanzi ba Isirayeli bishimye hejuru y'umwami wa Isirayeli Isirayeli yose ubwo ngo babaye nk'abasuzuguritse imbere y'amahanga kandi Dawidi yanga ikintu cyose kivuga ubwoko bw'Imana nabi yangaga igisebo icyo ari cyo cyose cyaturuka mu banyamahanga yego Dawidi yari allergique ku banzi b'Imana yari extremiste ku banzi b'Imana n'amagambo yangaga abanzi b'Imana niko yanabivuze neza buri gihe afite umutima udakunda abanzi b'Imana wanga abana b'Imana nako abanzi b'Imana rwose ku buryo mbese urupfu rwa Sawuli rwabaye ikintu kimubabaza cyane Dawidi yavuga ati rero uyu musore mu by'ukuri ibintu avuze yanabisobanuye nta kuvuga ngo ndibeshya niwe wishe Sawuli koko n'ibimenyetso birahari kandi nawe arabyihamirije n'umunwa we abwira umusore umwe ati mumusogote kuko yakoze ikintu kibi ntiyagombaga kwica hari umurongo w'Uwiteka hanyuma ngo amaraso yawe aba ari wowe aba ku mutwe kuko akanwa kawe ariko muhamya nk'uko uvuze ngo nishe Uwiteka yimikishije amavuta urumva niba byivugiye ubwo rero icyo dushaka kuvuga kuri ijambo uyu munsi cyangwa icyo Imana ishaka kutwigisha no kubigisha twese uyu munsi ni ukuntu amavuta afite agaciro amavuta y'Uwiteka akwiye kubahwa yego Dawidi ari mu bantu batari benshi cyane yenda bazi agaciro k'amavuta y'Uwiteka Dawidi ari mu bantu bazi neza agaciro k'umuntu wasizwe amavuta n'Uwiteka Sawuli ntabwo turimo kumushima ibyo yakoze hari ibyinshi yakoze nabi n'Imana iramugaya ku buryo bukomeye rwose kandi nabwo nyine dushobora kuba twamugaya rwose yakoze ibintu bimwe na bimwe bitari byo ariko ntabwo bimuvanaho ko yimikijwe amavuta n'Uwiteka amavuta rero y'Uwiteka aba ari ku muntu wayasizwe uko byagenda kose noneho rero uko byagenda kose rero bisobanura ngo kubera amavuta y'Uwiteka aba ari ku muntu uwo muntu umwohera amavuta y'Uwiteka gusa nubwo utamwubaha ariko ayo mavuta y'Uwiteka muriho abuhesha agaciro uko yakwitwara kose ayo mavuta amuhesha agaciro kuko ayo mavuta ntamuvaho niyapfa arayapfana niyo mpamvu rero abazi Imana abazi ijambo ry'Imana abakunda Imana abakozi b'Imana bitondera ikintu cyose cyashaka gutesha agaciro amavuta Uwiteka yashyize ku muntu yego
hari abakozi b'Imana benshi bihanganirwa bitewe n'amavuta y'Uwiteka abariho. Suko rero n'amakosa yabo atanazwi yenda ariko ayo mavuta nayo abariho. Kubera Uwiteka wakoze uwo murimo kuri bo, abo bakozi bubahire ayo mavuta y'Uwiteka batembaho. Ahangaha Dawidi kubabazwa n'uko Sawuli yapfuye ntabwo ari uko Dawidi yabaye ukuntu Sawuli yamuhize, ntabwo Dawidi yari yibagiwe ukuntu Sawuli yamwangaga, yangaga Dawidi nyine, ntabwo Dawidi yibagiwe ukuntu Sawuli rwose afite amakosa menshi yakoze, ariko kubera Uwiteka Dawidi akurikirana amavuta ari kuri Sawuli, bigatuma akomeza guha agaciro Sawuli kubera amavuta amutembaho. Reka tuvuge nta handi nyine mwigeze no kuhavugaho, kuko ntabwo umuntu yava kuri igihe atavuze. Mu by'ukuri Sawuli yari yarashengereje Dawidi, yaramubujije amahwemo amuhiga cyane, yageze nubwo atubwami nyine aramukurikira aho muhunga, hanyuma ubwo hano ashaka kuvuga nta handi nyine Sawuli hari aho yageze arananirwa ari guhiga Dawidi, ajya mu buvumo arasinzira, Dawidi nawe mu kumuhunga n'ibyo byose aragenda mugwaho n'ingabo ze. Nawe ugiye gushaka aharuhukira, noneho ingabo za Dawidi ziti okay, turamubonye, noneho ntaducika, dirigiye yaguhereye mu by'ukuri arakurenganya, ariko ahangahaho ukumve nawe rwose umwije kugira ngo ugire amaho. Dawidi atoya avuga iryo jambo, ntabwo natinyuka kurambura ukuboko Uwiteka yasize acikinyita kugira ngo kizamwereke ko atamwije kandi yari yamugezeho. Urumva ko bibaga amavuta, bishoboka amavuta. Ubundi abakozi b'Imana, reka nse nkubabwira ikintu kimwe nanone, ariko n'abandi nuko, niba ukunda Imana ubundi wakunda n'uwo Imana yimitse. Yego, hari umuntu umwe bize kubwira umusaza umwe, arambwira ati nako yabwiye umusore umwe ngo ndagukunda ariko nangasuko. Ndagukunda ariko nangasuko, ndagukunda ariko nangasuko. Rero mu bintu by'Imana ntabwo ariko bimeze. Hariya niho y'ukundi niho nari ngiye kunganira ibyo uvuze, noneho niho wavuga ngo nkunda so ariko wenda kwanga, nabyo si byo. Kuvuga ngo nkunda Imana ariko ntabwo wayibitse, ubwo rero kubera Imana mukunda, navuga gutya, kubera Imana mukunda abakozi b'Imana, nta n'impamvu yo kwanga ab'Imana yimikishije amavuta bagenzi banyu. Yego, n'abandi bantu ntimubange, ariko yavuga kugana k'umwihariko kubera amavuta uzi ko atemba ku mukozi w'Imana mugenzi wawe, kubera Uwiteka rero uvuga kuri umukozi we. Yego, uwo mukozi mukunde, uwo mukozi niba ufite n'iby'umugaye ariko kubera amavuta amutembaho Imana wimwanga, wimuvuga nabi, wimusebya, wimugambanira, wikora gahunda mbi kuri we, kubera ko ukunda Uwiteka wamwimitse, kubera urwo rukundo yenda uwo mukozi mwemeretse, kubera urukundo ukunda Uwiteka kuko uvuga kuri umukozi w'Uwiteka, yego, kubera urwo rukundo ukunda Imana byagufashije bikamanuka n'uwo mukozi w'Imana wundi nawe ukumvura mukunzi, yego, kandi ukanezezwa n'ibyiza bimubayeho, kandi ukababazwa n'ibibi bimubayeho. Yego, ubundi Dawidi buriya yagiye mu mwuka, yego, yajya mu mubiri we kuvuga ati ndashubijwe, ndamukize umwanzi wanjye, noneho prof ndanayifite ko rwose umwanzi yapfuye. Ariko iyo ugiye mu mwuka ukora ikinyuranyo cy'icyori gukora uri mu mubiri. Yego, Dawidi yagiye mu mwuka ajya hejuru mu rwego rwo hejuru, abona amavuta, aho kubona Sawuli cyane cyane yabonye amavuta, bityo kubera amavuta ari kubona kuri Sawuli bituma na Sawuli nawe bihindukira Dawidi inkuru mbi, kuko hapfuye uwo Imana yimikishije amavuta. Ari nicyo cyatumaga Uwiteka avuga ati Dawidi afite umutima nk'uje, mbonye umuntu ufite umutima nk'uwo nshaka, aho kumva yarebera umwanzi we mu mavuta Uwiteka yamushyizeho ikintu gikomeye cyane. Mu gusoza, bakozi b'Imana, murebere abakozi b'Imana bagenzi banyu mu mavuta atari mu makosa. Atari mu makosa bareba amavuta, mureba amavuta. Ariko ntabwo mvuze yenda ngo abakozi b'Imana bakora amakosa, oya, ntabwo ibyo mvuze. Ariko uko umukozi w'Imana byagenda kose
bigeze neza amen imana shimwe bigeze nabi bitubabaze uko hari amavuta gutembaho kandi yavuye kuri ya nshuti yacu imana reka dusenge mana turagushimye kuko ijambo ryiza utubwiye iri jambo rirakomeye kandi ririmo inyigisho icyaduha abantu bakaryumva abantu bakuha amavuta y'imana kuko abakozi b'imana bariho kandi bakora umurimo w'imana naho batakirana uko bikwiriye ariko barimitswe icyaduha tukabiha agaciro icyaduha tukubaha b'imana yimitse yimikishije amavuta kugira ngo duheshe nyine imana icyubahiro iri jambo rero rizafasha imitima ya benshi kandi benshi bazige kandi bamenye kandi kuri abantu bazafata ingamba abantu bubahane cyane cyane abakozi bawe imana ubaha umutima wo kubahana cyane bakubaha ubaha amavuta uba warabasize urakoze rero ngaherekeza ijambo ryawe urishoresha imizi mu mitima yabawe kandi icyubahiro gikomeze kuba icyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen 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 Imana wemigisha mwese mu izina rya Yesu amen amen Yesu niwe shuti yawe.